Amazina yanjye nitwa Shanera, nkaba nyina n'ubundi nitwa Shanera. Ndimo ndashimira Abanyarwanda muri rusange mwese, ni iby'agaciro kuba mudukurikirana. Ndabashimiye pe. Hari akantu kamwe gusa mutigeze munkorera nshaka ko munkorera. Twese dukina aya mavidewo kugira ngo turebe ko twakuramo umugati. Natwe nka Smart Comedy twishyize hamwe, akenshi na kenshi iyo tubasaba subscribe tuba tugira ngo dutere imbere. Ndabizi ni amagambo navuga neza yatuma unkunda. Ibikorwa byiza umuntu akora kuri YouTube nibyo bimuteza imbere. Impano yo gukina ndayifite, ariko kuzamuka kwanjye ni mwe mubigiramo uruhare. Ikintu tubasaba ni ukureba videwo zacu kuri Smart Comedy Umucyo. Nimudukurikirane cyane, turabakunda. Ciao ciao. Goodbye.